niwe uri mukunzi wa ruhago umaze iminsi wumva iby'ikipe ya gasogi yunayitedi na perezida wayo kuyisesa n'ibindi byose ndetse agenda akora n'imyitozo urujijo ruri rwinshi cyane ku bakunzi b'umupira w'amaguru mu rwanda ndetse n'abafana b'ikipe ya gasogi yunayitedi bazwi ku izina ry'urubambyi ingwe iyo niyo topiki tugiye kuganiraho kuri uyu munsi ntabwo ndi njye ndi kumwe na mugenzi wanjye nge emmy fureshi sante ugarukanya ruko idasanzwe rwose waba umenyereye ba binjeme ukanyibaza biterwa nawe wari kirisikaho umuntu ubwo turakubarira nyiraho ngaho bumva babihenze babihenze rero kubitekereza nabyo ubwabyo birahenze ntabwo wabitekereza udahenze cyane ubwo bigaragaza n'imyaka umuntu amaze mu mujyi wa muntu ntabwo ari ibya buri wese uvuka urugero ni uko nguko rero mwamubonye ni emmy tugiye kubana muri iki kiganiro emmy wenda du tubanguye tudatinze mu bintu byinshi cyane ku munsi wo kuwa gatandatu ubwo umukino wa esi kigali yari imaze gutsindamo gasudiyo united igitego kimwe ku busa cya bene cyabene bw'atajamviye uzwi nka jiji gasudiyo united perezida wayo knc nk'ibisanzwe nyuma y'umukino wo kuganira n'itangazamakuru aratora ho gato ngiye kuvuga ikintu ntekereza ko kiri bubatungure ariko guhera uyu munsi gasogi united ndayiseshe vuyeho n'iby'akadeni byose ndabirangije kuba mugiye gutungurwa n'icyo ngiye kubabwira ariko ikipe ya gasogi ndayiseshe guhera uno munsi cyane rwose ntabwo dushobora kuzajya tukina ubona ibintu biri aho ngaho ukabona harimo kwihangana ya arbitrage inshuro nyinshi nyinshinhnihi aikbi nabwo byatera imbere siyo rwose ari muri divelopema no mu buryo bwose ikipe yitwa yitwagasogi turayisheshe icyo tugiye kureba iukureba amafaranga abo adufitiye ibyo tugomba kubagirira abakini bashaka kugenda bagende ntabwo tuzongera gushora na rimwe mu mpira wo mu rwanda igitangaje nuko naje kureba nsanga tariki makumyabiri na zirindwi yabivugiyeho imyaka ibiri ishize muri makumyabii nakabiri tariki makuyb na irindwi z mbere nabwo yari yavuze ko ikipe yikoreye muri shampiyona, ariko aragaruka abantu babaraga tumenya iyi tariki knc ashaka kuyigira iyo ya mbere yamatezweho nk'iyo kubeshya cyangwa nk'iyo gukora dekararation ziremereye cyane twihuse ukimara kubona iyo na ya knc ni ibintu wakiriye gute. ukunda futuboro ukumva ko umuntu agiye ikipe muri champagne igeze hagati ukase urahangayika cyangwa se ubyibazaho biramutse bibaye ubundi ukavuguta reka mbare ko ari indoto, reka mbare ko abeshya niyo mpamvu abantu bose bashatse kubigira blague kubera ko abantu benshi bashakaga kumva ibindi bitari ibye kabuga tubirane kenisi ubeye ariko kenisi ndamuzi navuga ngo hari utuntu twagiye nagiye mubonaho cyangwa se nagiye mubonana nawe kenshi ku buryo iyo avuze ikintu abeshya cyangwa se ari umujinyo umuvugishije urabibona njyane asigaranye rero ubwo kese yo kuvuga ngo arabeshya cyangwa se ari kujokinga yahise imvamo nsigarane igitekerezo cyo kuvuga ngo none byaba ari seriye noneho wibuke ni ikintu yari avuze buriya yabivuze mu gihe kibi abantu barimo kurangarira ibya kensi ariko bakirengagiza ko kensi ni ikintu yavuze nyuma y'igihe gito perezida wa repubulika avuze ko yavuye mu by'imipira avuze ko yavuye mu bintu bya futuboro kubera amanyanga abamo ruswa marozi n'ibindi nk'ibyo ngibyo by'amafuti ni cyatumye kenshi ingabanya kujyayo nibo byaturutseho hari ibintu ubonaga bidahindura imico n'imyumvire y'ukuntu abantu bakwiye kuba bakurikirana ibintu ibintu by'imikino by'amarushanwa bigenda bikajyamo korapushoni ikajyamo amarozi gutsindisha amarozi bikajyamo ibyo biri purimitivu ntabwo nabijyamo niho byageze mbivaho bashaka gukora ibintu bizima bakava ko siporo ikwiye gukorwa ibyo nanabibwiye na minisitiri wa siporo so kuba rokenisiye avuga kuriya ubundi abantu bo mu mupira bundi sinzi bamuganira aho baraguriza kubera ko ubundi biragoye ko perezida wa repubulika ashobora kuvuga ngo iki kintu nitandukanyije nacyo ugakomeza kubona abantu bagikurikira ni gakeya ni gakeya kereka yongeye kugaruka akavuga ati ko mbibona urabona noneho hari icyabaye so ariko nyuma y'uko avuze kuriya ya kenise akadekarara nabuze ntikarabaye karabaye kandi koko karabaye karabaye mu gihe nta cyahinduka iminsi iri kugenda yicuma abantu bakomeje gutegereza ese arongera dekarare avuge ko agarutse avuge iki yewe na ferwafa ndetse na rwanda purimariyigi bategura ndetse banareberera na shapiyona bamaze gutangaza yuko bakiriye ibaruwa ya knc ibabwira ko yifuza cyangwa se avuye nyine mu marushanwa yabo ubwabo bategura umuntu yakibaza kenshi uwo mwanda avuga kuko na dekararasiyo ayikora yavuze yuko umusifuzi yamwitumiyeho ariko atari n'ubwa mbere ahubwo ari ibintu arambiwe yuko akaswa bikabije uyu mugabo yaba afite ukuri cyangwa n'ukwigizana n'ikibazo rusange mbo ubundi ngewe kiriya kibazo nkibona mu nguni ebyiri zirenze imwe ebyiri icya mbere ni uko kenshi nta kintu yungukamo umupira mu buryo bw'amafaranga nta kintu yungukamo ubaza ayo ashora ukabara ayo yinjiza ntabwo mpamya ko hari icyo yungukamo gifatika avuga ngo arahombye icya kabiri ni ibintu bihangayikisha buriya nta mugabo ukunda gutsindwa mu byo waba urimo byose nuba umugabo ukunda gutsindwa uzamenye ko byakomeye nta mugabo ukunda gutsindwa kandi noneho ibyongereye ari kensi ntagakunda gutsindwa ubwo ni gutsindwa noneho kubitaho n'agasuzuguro rero ejo bamwibye ejo urebega ntanubwo ari ishyo kwiba gusa amaze iminsi nkurikirane ibiganiro agenda akora kuri ku maradiyo no mu bitangazamakuru bitandukanye aravuga afite ingingo imwe avuga niyo ferwafa nta kintu ishaka kuyivugaho ntanundi ushaka kugira icyo ayivugaho aravuga ataba basifuzi baratwiba cyangwa se barakoreshwa we anagaragaza ko hari ababakoresha hari ababyeyi inyuma mu by'ukuri mu kutwiba kwabo bikanagendana nuko ntacyo bahomba abo basifuzi ntibahabwe udufaranga bukeya nka prime iyo basifuye mace n'ubundi naza akakwiba uwamutumye aramuharagura kuva gatatu cyangwa kane cyangwa gatanu hariho n'igihe nuwo nguwo noneho mubwira ati ndakubaka nk'aka kandi noneho unakomeza usifuye mace nyinshi so we akabibona nk'aho abasifuzi bari nta garubuswa babikora nk'ana ndetse yageze aho ngaho aranavuga ngo nandikiye ferigo rimwe kabiri gatatu ngeze aho mbona ni federasiyo iri inyuma mbona ni abantu babiri inyuma ni politiki bafite yo kwiba gasogiye uribuka mu myaka yashize hari igihe kigeze kugeraho aravuga ati abasifuza ari igihe bajya mu kabari cyangwa mu maresitora bakaganira bati tuzayimanura uriya munwa we tuzayimanura yego tuba tuvuga tuzayimanura iyo rero uri ku rwego rw'umugabo nka knc wihaye wifitiye amafaranga ye n'ubundi ibyo bintu byanyanya yabivamo cyane ko nta na business irimo aho kugira ngo rugirane ibibazo umusifuzi ega hano mu rwanda abana basifuzacu turaziranye abenshi businesi zabo turazizi imibereho yabo turayizi ariko kugira ngo kenshi reba nk'umuntu beginga umuntu abara nk'uri munsi ye mu buryo bw'ubushobozi wamugana yabivamo ariko si cyongere kigikiye yanatanze igitekerezo yavuze ati nani inshuro nyinshi nabwiye ferigo ndebwe ndebye twishyire hamwe nk'ama ekipe buri ekipe itange miliyoni icumi tubone bije dufate abasifuzi bashobora gusifura marce baba abakozi bareka akandi kazi bareka akandi kazi baze hano baba bakoze umuntu asifura ari akazi ke noneho icyo gihe nanitwara nabi mu byemezo azaba yafatirwa harimo no kwirukanwa umuntu nta wishimira kwirukanwa mu kazi so akavuga ati icyo gitekerezo kuva cyaza nta muntu wigeze ushaka kugira icyo agikoraho n'ubungubu ntekereza yuko n'ubwo yamaze kuvuga ngo ntabwo ashobora kwisubiraho ku cyemezo cye ariko ntekereza ko bamweretse ko uwo murongo byibuze wo bawumva kuko nibaza ko nubwo ari kenshi watinyutse akavuga mu matama atama barabikubwira barakubwira bati hari n'andi makipe abaperezida bayo bakubwira ati ni uko atari ayacu twakabaye natwe tumugurike hari amayisitisiyo hari hari uturere rye ntabwo ndi butinyekubivuga hari amayikipe y'uturere hari amayikipe y'iyafite ibigo runaka aya no kukwegera akakubwira bati dufashe reka habitewe n'uko usanzwe ukorana n'ako kare ibyo rero byose kenshi arambiwe nibyo nubwo nawe atari umutagatifu nubwo nawe atari umutagatifu ariko nk'inde niba umuntu usigaye kigeze akemera kwitandukanya n'ikibi reka kuba ukora ikibi ntibivuze ko udashobora gufata icyemezo ukavuga uti nge ni n'ikibi icyo gihe rero abantu bakwiye kubaha amahitamo yawe kenshi nyine n'icyo cyemezo yafashe igikenewe n'uko federasiyo n'izindi nzego bakeneye kwicara njendimo ndabibona nkaho ferofa yatuje wenda wenda hmm. tutaragera wenda kucyakorwa ku ku cyangwa se eh, n'igisubizo ni, ni cy'iki kibazo umuntu yakibaza kuri bagenzi bacu ba times baganiriye na perezida w'amagaju na, wa, wa hmm. na aravuga ati pe amakipe mato ni imbogamizi duhura nayo akwa atabivuze kera turibwa atariko na none umuvandimwe ntagire ikipe vikitime kuko tubihuriyeho umuntu akibaza ugerageza kureba maci nyinshi za shampiyona aya makipe matoya koko arakaswa ntabwo njya mbibona nka gahunda yo gukaswa cyangwa kwibwa hari ikintu kiri mu mupira wo mu rwanda kimeze kandi cyakuze kinini usanga rezirita za maci zizwi imbere ya maci rimwe na rimwe wenda hakabamo no kubinyuranya kugira ngo wenda bihoze abantu mu mitekere ariko hari abantu bizwi nkubwira ngo kanaka kuva niba yagiye mubategurira iyi maci kuri ekipi byanze bikunze si rimwe si kabiri umuntu akubwira ngo kanaka yambwiye ngo dutsindishe ekipi hari umukinnyi muri sandali izi ni adire doresite wigeze kubivuga uyu munsi ntumbaze aho ari kuki nta kazi afite yari umukinnyi ku buryo yabura n'ikipe no mu cyiciro cya kabiri rero ni hari sisiteme yubatswe ntabwo ari amakipe matoya n'amanini aribwa mu buryo bumwe cyangwa ubundi hari igihe aperi rwose bayituniraho ukabona iribwe openi wenda simbizi bamwihatiye leon siporo na apera ari igihe zijya zirekura imikino kugira ngo babone ko ari ibya rusange ariko nemera ko hari sisiteme hari ikintu kibi kiri hano kandi burya nanone baravuga ngo iyo iyo uhora uvugwaho ibibi biragoye ko niyo bakubesyeye ubyitarutsa ngo bikunde rero n'icyo kintu kuba cyaravuzwe kenshi kandi kikaba hakavugwamo ko hari ikipe ishobora kuroge indi mu buryo bumwe cyangwa ubundi bikaba uyu munsi akaba hari abari gukurikiranwa uwo mukino byabayeho nta cyayi ukurikiye abari abayobozi b'ikipe bakagira uruhare mu bigendekere mubi y'umukino bakanabihanirwa mu nkiko bagakurikiranwa uyu munsi ya federasiyo ishinzwe imigendekere myiza y'imikino wa mukino wabereyeho cyacyaha ntihagire ikihukorwaho ubwo butabera ndi ndikubona nk'ubujenjetse ari na butumye uyu munsi kenda isaramba ibyo bintu ubwo ntanze urugero rumwe ruhari rufite fagisi uri hari igihe bigeze gufata umuzamu wa wa esi muhanga baranamufunga bavuga ngo ruswa ni kenshi bivugwa yari yanabyemeye kuko yari yageze no muri ribu akabyemera cyangwa se akanabikurikiranwaho ariko ugasanga bigiye muri rib federasiyo ntarengisi bigizeho wa mukino byabayeho ntacyo cyo federasiyo ukozeho rizita zigumye riza zindi waba uri gushora mu bigi uwo mwanda rero kensi yavuze urahari twemeranye ko uhari ayo maroza arahari iyo ruswa irahari urumva ibyo bita gutegura maze rero aho bijya gupfira ikibi kitwa ikiza se gishakirwa akabyiniriro amaroza akitwa gutegura ruswa ikitwa gutegura kugira ngo rwose nuvuga ruswa barafunga ni ugutegura twateguye mace ni ruswa tu ni ruswa ni amarozi ni uburozi waruza umuntu ngo ngo muri futuboro ngo urumva ngo wakwiye kubamo ngo feya pureyi ngo niba wamukubise nyine ukamukomeretsa cyangwa ukamuhwanya ngo ngo nibyo afutuboro bikemukira muri no wakoze urugomo wakubise umuntu uramukomeretsa nyine ubwo inzego zibijyamo ugasanga rimba bigiyemo ifashe ikurikije icyo amategeko ateganya ariko federasiyo irarucira rumeze ntacyo bihinduye kuri rezirita wa muntu ntacyo bimutwaye ibyo bintu we wabigumamubaye ama amamiliyari yawe so ntekereza yuko kuba bihari birahari ni kimenyimenye hari ababikurikiranweho cyga bagiye babikurikiranwaho hari ababyemeye hari umutoza umwe wigeze kubivuga ntagwabira yigeze kubivuga ugiye no kuganira n'abandi iyo muganiraho fuma ikibazo bikubwira so birahari birahari igisigaye ni ko bihari abantu bakaba bakabiganiraho bigacika se mbere yo gusoza kuri gasogi ikipe ikomeje imyitozo imyitozo iri kuba rwose n'uyu munsi yakozwe ahubwo umuntu yakibaza iyi myitozo ntibice amarenga yuko umugabo ari buze kuganirizwa akaba yagaruka kuko amakuru aravuga ko haba ferwafa ndetse n'ubuyobozi bwa rwanda Premier League biri kugaragaza ubushake bw'ibuze bwo kumwegera bakaba baganira ubwo byanze bikunze no mu kureba ko yagaruka ntibice amarenga y'uko ikipe ihari kuko ni imwe mu bemewe no mu byo yavuze kenshi nakurikiye yavuze ko nta kibazo cy'ubushobozi afite ko ndetse n'ikimenyemenyi abakinnyi bose agomba amarekiriti maya yabahaye abagomba imishahara arakomeza yibahe kugeza igihe batandukaniye babonye amakipe ariko nabo amakipe azabagura ntabwo azabatangira ubuntu urumva hari abazagurwa hari abazagumya guhemba n'ubundi se barabona amakipe hehe korek ritemzaye byo wamuganiwindo hano muandaom rwanda zarafunze so, izo hanze nazo zirafunga na minsi birieso amakipe nibayabura arakomeza ara batunge urumva arakomeza abatunge kandi abahembe nibyo byo nta n'ikibazo ngembe mbonamo niba yifitiye amafaranga icyo yanze ni kompetisiyo ntabwo yahagarika rero imyitozo kubera ko n'ubundi umukinnyi agomba gukora imyitozo agomba kuba akora imyitozo yakubwiye ko ibibuga nubundi arabyishyura imipira yari ifite fasiritizi zo gukora imyitozo arazifite barakomeza bakore imyitozo kuko baranahembwe noneho ibisigaye ni ibiganiro nk'uko hari ubivuze turi rwanda pirimari na na ferwafa bari kumuganiriza ariko si ndi kubona ntago abo bonyine bahagije ntago bonyine byarenze ubushobozi bwabo ubu ngubu hakeneye izindi mbaraga hakeneye ukundi kuboko ntagoferwa fa yonyine niyo yamukomvenga kenshi yaba agiye kukabona kuko nta niba mukumvikana bakabwirati noneho twara kwibaga ariko noneho kwi yinshi ntabwo tuzongera noneho tugiye kukwibira wenda akagaruka nabwo icyo gihe ntihazabura undi bazibana bazasezera Ntabwo ntekereza ko bikwiye kugenda bwakwiye ku inzego zose zikwiye kwicara Ferwafa na rwanda primeya ligue bakegera izindi nzego dufite inzego z'ubuyobozi bakagisha inama ntabwo uvuze ngo ubuyobozi bwivange mu mupira bakagisha inama kandi bakagirwa inama ndetse byaba ngombwa bakaba banagisha inama muri muri kafu na fifu ubundi ni gute twakemura iki kibazo ko kirahari ferugafu ikwiye kwakira ko icyo kibazo gihari icyo ni cyo niba nibamara kubona ko gihari bakeneye kwicara ku meza bakagishakira igisubizo rero ubu ubwabo kubera ko ikibazo kibarimo imbere yaba ferugafu na rwanda primariyarigi ayo makipe yo muri rwanda primariyarigi abo banyamuryango nibo bajya gutanga ruswa ni nabo bakiriza ruswa sibyo rimwe na rimwe abo ni bo babetinga biravugwa cyane si abo ba federasiyo ni bo bagena basifuza nundi sitiri ntakibazo cyaba kigiye gukemuka ahubwo bakeneye bo hagati yabo kwicara bakemera ko ibyo uwo mwanda uhari barangiza iyo urumwanditse wowe ubwawe iyo umaze kwandika inkuru uhise uyirekura ibyayibaho cyari ibyo abantu babonamo ni akamara mazamugane b'abavandimwe bari hakurya ariko iyo umaze kwandika inkuru ukemera intege nke zawe z'uko ushobora kwibeshya n'ibindi ushaka undi muntu ukamubwira uti ndeberamo nyabuno ndetse byaba ngombwa ukiyambaza n'uwa gatatu kugira ngo irusheho kuza imeze neza nabo rero niba bemera yuko ibyo bibazo bihari bakwiye kwicara bagashaka abantu bakabagisha inama bakabaganiriza kandi ntabwo abantu ntabwo abantu bakemura ibibazo by'ibihugu ibibazo by'umutekano bigakemuka ibibazo byamazi bigakemuka iby'umuriro ikibazo cya gasogi ikibazo cy'umupira amakipe makipe cumi nangayo abantu bahembwa miliyoni makumyabiri n'eshanu ntabwo icyo kibazo kiri mu niba abantu bashobora gukemura ikibazo cy'ubukene tukaba tubona uko u rwanda ruri kuzamuka mu iterambere tukabona uburyo umutekano ikibazo bakivugutira uyu muti ntabwo uramya ko icyo umupira ari cyo cyibazo gikomeye ahubwo abanyamupira bakeneye gutera iya mbere bakagisha inama niba rero kubera ko ntabwo leta y'u rwanda izigera ijya mu uwo mupira wanyu icyo cyo kiri kiriya niwe uzamo mutabishaka muzavuga ngo ya wivanzemo usange kafe sefufa bifashe ibihano ariko kubera kirize ihari n'uburyo twe twizerera mu miyoborere yacu tukeneye ko izo nzego zegera izindi nzego bajya inama ntabwo tuvuze ngo bajye gusaba sapoti aha bajye kugisha inama ni amahirwe ko perezida felo yabaye mu nzego z'ubuyobozi bw'u rwanda uburyo bigenda ashobora kugisha inama azi uwo yagisha inama azi uko byagenda kugira ngo inama bigende neza bagisha inama niba badashaka kugisha inama na leta bashobora no kugisha inama kafu na fifa ifififite icyicaro hano mu rwanda ni telefone ni ukuganira n'ibiganwa by'iminota inga ibundi bikarangira so ntabwo nibaza ko byagorana hanyuma noneho tugana ku musozo iyo umuntu burya yatangiye kwidekarara avuga ati ibi bintu yewe bivuyemo ndagiye byanze bikunze biba byamurenze uko yaba abikora kose abari gutekereza yuko yaba ari gukenga bari gutekereza yuko yaba adakomeje ariko nyine wabikoze byanze bikunze hari amarenga biba byaciye hari ubutumwa biba byatanze none umuntu yakibaza igisubizo kirambye ni ikihe niba biramutse bibaye ibamo ndakubwiza ukuri ryaba ari ibara ritabaho byaba ari nk'ishyirano kumva ko ari kipe yasezeye izira ibintu runaka itishimiye kandi wa mugani ari ukwicaraho bikaba byaganirwa igisubizo kirambye kibi kihema ikibazo kirambye gihari abantu nyine nk'uko nabivugaga bakeneye kubanza kwemera ko hari ikibazo kandi kimaze igihe ntabwo ari bishyire rino siporo yarasezeye muri iyi mu gikombe cy'amahoro apfana igihe kirashize rino siporo isaba hateganyijwe macu rino siporo na peri kuri regi nari nyamirambo ferugafi kabyanga ku bwa kubw'uyu nguyu de gore rino siporo yaravuze ngo n'ibitaba turava muri iyi shampiyona abantu baravuga batubwo ari eon sport ifite abafana benshi wendayo barakomko baayikomkomeye biakunze mucyamahoro ejo wundi yarabikoze siyo gusa wundi yavuye mucyamahoro bite donc ibyo byose rero ibyo bibazo bihari bikeneye kuvugutirwa umutiuie biend itanz beee ko crise iyo ni kirizira hari nk'uko uvuga uti byaba ari amahano ntabwo ari iki ntabwo byaba ari ibara n'amahano bibaye ko guso gigiye abantu bakwiye kubanza kubibona nk'ikibazo gikomeye ku mupira w'u rwanda ni icyasha ni nini ni icyondo kigiye ku ishati y'umweru ntabwo mpamya ko ari ibintu bakabaye bafata uko babifata cyangwa se uko bashaka kubifata ibyo biveho hanyuma rero hakenewe n'ubundi bya biganiro hakenewe ko abantu bicara baganire hari ibyo knc ofu rwanda ofu akeneye kugira ngo agire yizere igisubizo kirambye ariko uyu munsi njye ku kubwanjye noneho ndi ku rwego rw'uko knc atakahawe n'ibisubizo cyangwa se atagahawe n'icyizere na ferwafa niyo rwanda primaire ariko ko yari abandikiye ntabwo bigeze amusubizayo ntabwo byigeze abikemuka uyu munsi rero ntibyo nakubwiye ngo hakenewe abagabo b'amaboko hakenewe abagabo b'ijambo bahunda ukubwira ikintu ukavuga utubwo akivuza ndabizi neza ko kizaba ubwa kenisi na shampiyona ntihese ntagiye guhembwa bakina imiserezo yose n'ubundi badakina nibiramuka naramuka avuyemo kare nawe uzemba nawe abavuga ngo icyo amategeko agena ku muntu usezeye ngo mwirushe kenisi yabaye kiriya yababwiye ngo njyena ngiye sinseze by'agateganyo unavuyemo uramuga ngo ukurikize amategeko ngenda babwiye ko ibyo bintu byanyu nzabigaruka nagiye urumva na umuntu ugiye ntabwo umushyiraho amabwiriza ubonekereza ko icyo furigo akeneye gushyiramo imbaraga ukwegera abantu kabaganiza ikagira iti oze ka bitewe n'abo bantu icyizere kenshi ashobora kubagirira icyizere abantu abanyarwanda bagirira uwo muntu hakabaho kwicara bakajya nubwo nimba ubwabo bantu bumve minisiteri ishinzwe imikino ko n'urwego rwa leta ndetse n'abandi bantu bashobora kwiyambaza ba bantu bashobora kukubwira ati twebwe nyuma yo kureba ikibazo cyari ko kenshi icyo yakoze yagaragaje ikibazo gihari ubu kirahari nyuma yo kureba iki kibazo tugagoferwa fika twiyambaza twicaye tuyigira inama y'uko cyakemuka kenshi hazaga kino ino sezo bakamwiba uko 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 avuga basanzwe bamwiba bagakora ibyo ariko yizeye ko umwaka utabizahinduka ikibazo afite ntabwo ari uyu munsi aribaza ibi bintu birimo n’umwaka utaha nzabibamo abibamo n'ukurikiye mbi betareka mbasigire ibintu byanjye kenshi rero ntabwo ari umuswa wabivuze atabizi reka twizere ko nawe azagira fulesibirite mu gihe azaba ahamagaye mu biganiro nk'ibyo bigakemuka kuko nibaza ko hari abagabo bahadapfa abandi rero sinzi impamvu buri ruhande rwa heza ingoro Byari ibyo ngibyo kuri uyu munsi twe turi kugaruka ku kibazo kimaze iminsi kipe ya gasogi united reka twizere ko tutazatakaza kipe nk'iyi ngiyi yasusurutsaga abatari bake ndetse n'abafana bayo by'umwihariko urubambye ngo ushimire cyane emmy urakoze cyane wakoze cyane ku ntumira woze nsoza reka nanasabe ko ibyo bigano bizatumirwamo n'abayobozi bandi may'ikipe bagatanga ibitekerezo ko sikene si wenyine bibwaga cyangwa nuko ari we watatse n'abandi batuye itazi ababaho rusange hagati aho wakoze cyane kandi urakoze cyane tuzongere duhurire hano kuri igihe sipoti cyari kigane igihe sipoti retsi ni akagaruka